Hello guys, hello guys. Let's keep it up, let's keep it up. Vera con i giovani IMG. So, curi o monstro, cura che episodio. Cura che episodio. Nabwo ndagira ngo tuganire tu nk'uko nabasezeraniye ko nta munsi ugomba kugira gutya ngo ducike tutunguranye ibitekerezo. So ndagira ngo mbere y'uko dutangira wenda kugira icyo tuganiraho mbibwire, kuko buriya wasanga hari n'umuntu utubonye bwa mbere ataramenya yuko hano hagiye gushya. So, ni DJ KGL, aka The Hustler. Buri gihe nza mu turuki tugiye dutandukanye, gerageza kugira ngo ngaragare mu neza mu maso y'abakiriya. abakiriya, abafana, ibintu nk'ibyo, turi inshuti zanjye. So, buriya biba byiza rero uganiriye n'abantu unasa neza. Nongeye kubashimira kandi uburyo mukomeje kumfasha. Evan, thanks a lot kabisa. Kubera ko ndabibona biragenda. So, ntatinze rero nagira ngo tuganire gatoya. Mbere wenda yuko umuntu ajya kuryama. Ndagira ngo mumbwire ukuntu mubyumva kugira ngo umuntu yitwe inshuti yawe. Inshuti yawe wenda tuvuge mwariganye wenda mu myaka myinshi ishize, wenda 10 se, 5 se, 2, wenda n'ubu muri kumwe nibwo mukimenyana. Ndavuga inshuti bisanzwe apana byo kuvuga ngo umuntu ngo akundana n'undi, bimwe by'abakobwa n'abahungu. Ndavuga mu buzima busanzwe, umuja mukamuhitamo ukavuga ati uyu mujama ni inshuti yanjye. Ugendera kuki iyo urimo urahitamo inshuti? Mbese umuntu ukubereye umuhitamo ugendeye kuki? Ebana, tubwire muri komenti tu. Ariko nanone hakabaho nanjye aho nza kubabwira, nkababwira ngo nanjye hari uko mbyumva, ukuntu nahitamo inshuti. Ni gute se wakipinga inshuti yawe? Urumva mukaba muri in touch imyaka igashira indi igataha, nta n'umwe ugize ahahurira n'undi kibazo. In case utwo tuntu twose ku mpande zombi twubahirijwe, ebana mwabana mukabanirana neza, akakwizera ukamwizera. So iyo niyo topic yanjye y'uyu munsi. Rero sinzi niba muri kubyumva fresh, ariko utuntu nk'utu tw'ubwenge nitwo mba ngira ngo tuvugeho buri munsi. Bizagenda biza. Outfit se yanjye murayibona gute? Hejuru hasi ho muzajya muhareba mu mafoto kuri IG. Ni DJ KGN, uzahita ubona ho. Sorry, uzahita ubona ho n'izi video tu. Hariya ushobora kumbona mpagaze nyine nagaragara igice cyo hejuru. Nyine nanjye gerageza kwambara igice cyo hejuru kuko ariho mba ngaragara. Wasanga no hasi nambayeho ipantaro. So ukuntu njye rero mbyumva, once njyewe mpuye n'umuntu ku munsi wa mbere, turaganira, wowe ubundi ikintu uba ugomba no gukora ahantu ha mbere ugiye, wenda cyangwa se usanze abantu udasanzwe uzi, bareke bakurusha amagambo. Ubanze wowe
uwumvemo gake gake bitavuze ngo uracecetse, ariko urimo urabumva mayindi, kuko ntago mpamya yuko utakwicarana n'abantu iminota 15 uvuga ikintu kimwe watekerejeho. Bo bari kuvuga ntumenye ngo bano bantu nibameze gute. Ku munsi wa mbere rero murahura n'umuntu gutyo ukamwumva, niba ari n'umuntu mugiye gupanga business ukavuga ati wenda uyu muntu ntago bizavamo, cyangwa se ugataha wamugizemo icyizere nubwo yakwihishamo bimwe byo kwibeshya, ariko nka 90% burya umuntu mugihura bwa mbere iyo witonze uzi icyo uri gushaka ushobora kumenya ngo uno muntu ibintu turi gupanga bimeze gute. So ikindi rero, umuntu niba waramaze kumubona ukabona ntaribi, ashobora yesi kukudisappointinga inyuma, ariko akenshi iyo witonze neza usanga ibyinshi wabonye bihura nko mu minsi ya mbere mwamenyanye. Bivuze ngo hari ibintu rero buri wese aba akeneye ku wundi, buri wese aba akeneye kuba inyangamugayo kuri mugenzi we, ya nshuti wumva ko ari inshuti yawe kabisa, wumva ko ari inshuti yawe akaba yaguhamagara uri mu bitotsi akakwitabaza ukamutabara, kubera yuko nta wundi afite, ni wowe uri aho hafi. Kandi ntujye kwibaza ngo se ngubu ngo mubwire ngo ko ntari mu rugo, ngo se ngubu ngo bigende gutya na gutya, ugasanga urimo urakwepa kwepa. Niba umuntu akubwiye ngo ngize ikibazo cy'ibihumbi 20% kandi uzi ko uyafite, muzi uzi ko muri inshuti nk'izo navuze, inshuti yawe ni yayindi itazakubaza ngo nayikize, cyangwa agiye kukucisha hirya no hino zi kukubwira ko ntayafite kandi amafaranga aryamye kuri konti. Inshuti rero ni icyo ngicyo bivuze. Kandi inshuti nanone bikavuga wowe utanze, wowe watse nyine iyo serivisi mugenzi wawe, ukazanibuka kugira gute kumubera imfura nawe ukamusubiza. Mu gihe uri no kumusubiza mushobora no guciringa burya rega wanabigura, umuntu ugukura mu kaga se mu kangara tete wamunganya iki? Aba ari inshuti nyine. So hanyuma mushobora no kwicara mugaciringa nyine mukagiye mukaba mwasangira n'akantu nyine uvuga ati waranakoze, buriya nabyo ni motivation mu buzima nyine, bisaba guterana intege kugira ngo ubuzima bugende neza. Ntukumve ko ibintu byose ari ubuntu, kandi n'icyo utanze ntukumve ko ari ikiguzi, ahubwo ni ukugira ngo dukomeze kubana neza. Ntabwo ndi kuvuga serivisi zo dusanzwe tuzi zitangirwa ubuntu, ndavuga hagati yacu nk'inshuti, ntabwo mvuga mu zindi serivisi z'inyuma. Hagati yacu nk'inshuti niho ndi kuvuga, mvuga ko burya municaye niho mubona umwanya wo kuganira, ari igihe muri za wikendi aribwo abantu babona umwanya. Icyo gihe ureba umuntu nyine ukamushyira uduceri twe, ukamugurira n'agacupa mukaganiramo iminota mike mukibuka no gutaha tu. So ikindi kintu ni ukuvuga ngo ugomba kumenya yuko hari igihe bishoboka yuko mushobora guhurira mu kantu gatoya nyine nk'abantu n'uwo muntu, noneho ugasanga ako kantu gashobora kuba imbarutso yo gutandukana. Ariko kubera ko igihe ari amafaranga, ibuka ko uwo muntu hari ibihe bindi byiza mwagiranye birenze, noneho uhite wihutira kureba ikintu kibaye, uvuge se kino kintu kirakwiye koko ko dutandukana n'uyu muntu, kandi mu bihe byashize nzi ukuntu yambaniye, cyangwa se nanjye nzi ukuntu namubaniye, cyangwa ukuntu twabanye. Aka kantu wakwicara tukakaganiraho kakavamo iki? Kakava mu nzira. So ubwo ngubwo rero urumva ko nako nta kantu ugomba kwitaho ku muntu w'inshuti, ukavuga ati uyu muntu si ngomba kumubura kuko mu minsi yatambutse twabanye neza. Yes, nuko nguko rero namwe sinzi ukuntu mubyumva,
sinzi nimba ari topic muri kumva neza nk'uko nyumva, ariko ubusanga hari umuntu kabisa ya nshuti igomba kumenya yuko mu minsi nibura nk'ibiri da burya bajama ntago ari bya bindi bya buri munsi, ariko umuntu ukaba uzi activite nibura ze mu cyumweru ukuntu zagenze nka kabiri gatatu mukaba muvugana, umuhamagara, wamwandikira kuri WhatsApp, bimeze gute, ni sawa niki? Kuko muri ubu buzima na none ushobora gushiduka uri wenyine, ushobora gushiduka nyine witekerejeho cyane n'isi nayo ugasanga ko igushutse ibindi, na babandi tujya tubyuka tukumva amakuru ngo kwa makuza, ngo ku nkunda amahoro. Bariya nabo ari igihe aba adafite inshuti nyanshuti yo kubwira ibintu byo arimo kwiyumvamo, ariko burya ufite inshuti byibura nk'eshatu enye ntago habura umuntu ubwira ati ko numva bimeze gutya koko Mana yanjye ndabigenza. Uwo muntu akaba yagira gute yakugira inama nziza. Ikindi kandi tujye tumenya gusurana, umuntu niba ari inshuti yawe ntimugahurire mu kabari gusa ngo mujye kunywa cyangwa ngo n'ahandi. Niba umuntu ari inshuti yawe ujye ugerageza kumenya ahantu aba, in case ko hari igihe ushobora kumuhamagara umunsi umwe, iminsi ibiri, ukibaza se byagenze gute. Ukaba wavuga ati ubwo ntari kumubona kuri fone, reka nyarukireyo njye kumureba. Ibyo bintu nabyo ni sawa cyane kabisa. Ni ukuvuga ngo keep in touch with your friend, ubundi nudakora kimwe muri ibyo nakubwiye unyuranyije nacyo, abantu muzabana neza, umubere aho atari, abaho utari, nimugira imiryango musanga imiryango yanyu iri inshuti, abana banyu ni inshuti, ibintu nk'ibyo. Nguko njyewe mbyumva, nawe ubwo wenda ufite icyo ugenderaho, ariko njyewe umuntu wese mbonye ku munsi wa mbere nkamwumva turaganiriye, nkumva ibitekerezo bye, ebantu nshobora no kwifuza kongera kuganira nawe bwa kabiri, gutyo gutyo, noneho hakazagera igihe birangira mbona ari umuntu nahitamo kugira ngo tube twaba inshuti. Noneho bikarangira ari wa muntu mfata telefone nkaba namuhamagara, ebana bimeze gute, twaraburanye, duhure se tuganire, wenda nabonye amafaranga, numva ko nyine ntamuheruka. Namubaza se vipi mani, ni sawa, uri mu rugo se, ego narindi hano hafi y'iwawe, reka nsimbuke ngutere peace. Ngasimbuka tugaciringamo gake, ndi ibyo rimwe tukarimamo, umuntu agahita asubira hehe mu bye. Ariko ukavuga ati ngo namumenye amakuru, ukavuga ati namenye uko yiriwe, namenye uko bimeze. Ni ukuvuga ngo rero ni uko nguko mbyumva, dukipingane in touch kugira ngo nihagira n'umuntu ufite ikibazo tukimenye vuba, nimba ari n'uwihebye kubera ukuntu wenda ubuzima buri kumugora tumube hafi, nimba umuntu ntajye gusara ubitse amafaranga kuri konte kandi wenda uzi ko wayamuguriza, uzi ko wenda ari akabazo agize gatoya, yes, n'undi nawe yumve yuko igihe nikirangira cy'iyo krize azishyura ibintu by'abandi ubundi ubuzima bugakomeza, n'undi nawe ejo ashobora kuzamukeneraho iyo serivisi. Ndumva na ariyo package nari mbafitiye ebana, murakoze cyane, dukomeze kubana gatanu kuri gatanu, uko mubona ntacika intege namwe mukomeze mubinyereke kugira ngo noneho dukomeze kubana neza. Murakoze, ciao, peace and love.